Hello, hello guys, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, natwe tumeze neza, turashima Imana. Harimo umunyu. Ndabyiyumvira. Ubu rero ndi kuri régime. Ewe wa régime. Ndi kurya uturyo dukeya, ndi kunywa amazi menshi cyane. Yewe. Nkanakora n'udusiporo twa hato na hato two ndi kwikoresha, udusiporo nyine two mu rugo, sindatangira Ni nyine. ukumugurira umugozi, zana hano. Yego. Nubwo uri kubeshya ngo ngo uri kugabanya ngo ibiro. Umva. Hano namuzaniye ikintu bita karitiro. Hari ibintu Kurwagwa. akunda, amaze iminsi akunda, ariko araza gusinda, ntabwo bindeba. Si iminsi, ahubwo kuva na Umaze iminsi rwose ambwira ngo ibi n'ibi n'ibi, ngo biracyabaho, ngo iyo agiye iwabo ngo azi ko azajyayo, ngo nitwo tuntu ngo bamushakira, bamukorera. Twese ibirahure. Rero mugiye kubona ibyo ari byo, ibintu mama Teresa akunda cyane, nkaba nabihize cyane, nkaba narabihigishije uruhino mpaka mbibonye. Akaba ari byo rero agiye gusomeza imvange. Dore afite n'umuceri, kandi ngo ari kuri régime. Ngende kuri régime. Régime niba ari ugufata umuceri n'imvange ukavanga, noneho bino mvange nayo sinzi ukuntu ibintu yambwiye ngo niba ngo yakoze ngo igi ry'umwana ngo rishwanyukiramo, biravanze. Ubu nyine tugiye kujya Amenekeyemo mu amagi. Amagi mu biryo. Aha. Ubwo rero mbere na mbere aya mafunguro tugiye kuyasengera, Imana Yesu yaha umugisha, yavuye mu isi yanduye, yatunganye, ikuremo ibizira byose, kandi Imana tugire neza, dusabye twizeye mu izina ry'Imana. Amen. We turasenga ubundi ibintu, turasenga ubundi ibintu. Rero Muri makeya rero mushobora kuba mugira ngo wenda ni akavuguto, ariko ni akantu bita Bebura byime nawe. Agashera. Nureba nabi. Ko gasa n'umukara. Nasundi waba usute. Kasaga n'umukara pe. Nasundi waba usute, siko waba usa. Ariko ntabwo ari umukara. Mana yanjye, nkunda ubushera. Nimba ari uko nakuriye ahantu nyine Karyoshye gate. Babucuruza munsi yo mu rugo, tukabugura kuri 300, mbere bwaguraga 300. Ubwo rero umva, ndabukunda. Inama n'igikondo nari narabubuze. Yegereza sha. Papa Tracy sinzi ahantu yabuvumbuye. Wabukuye he pe? Wabukuye? Imvange zirimo harimo amagi noneho. Mvange irarenze, irimo amagi atogosheje, amenekeye atogosheje. Sha, warese utahamvangira mwana wa. Nawe kujya kumutereka imbere. Ndi kumwumvisha, ariko dore kandi yaje aho hirya. Shu, wamurebye? Uno mukobwa arakubagana, ikintu cyose abonye umva ahita aterura akamena. Mbese uzi ibyo ari byo? Aha. Nta mwana wemerewe kubona. Kugashira baby, cheers, cheers kugashira. Kumva byavamo irashaka urwunge. Noneho karyoshye kubi. Aha shira ni bwiza kabisa. Beno bimumenya. Nawe se ko ari kubumba umuhogo ntabwo? Abagira ngo akozemo akarimi gusa. Nk'abantu ndi kuri régime kabisa. Kurya umuceri n'imvange. Ntuzi n'umuceri ko waraye mumene. Njye ntabwo njya nkunda kwangiza ibiryo. Ni muzima, ntabwo ntawe wapfusha ubusa. N'ubushera burabyibushye, ntukabukunde. Reka. Mba nabubonye ryari? Ntabwo ubushera, icyo nzi ni uko buzana amashereka. We mu mama wonsa ukaba warabuze amashereka, ni ukuri shaka ahantu bacuruza ubushera ubwihate. Burya ubushera ni nk'igikoma, nako buruta n'igikoma. Si amasaka? Buruta n'igikoma buriya. Ubushera butuma uzana amashereka ryatari. Numva ko uyu munsi uri bwonke ivumbi ritumuke. Ariko beswa ibirayi n'umuceri siko bijyana, wari wabirya? Muzi ko hari igisiga ikindi. Nyine biraryoha. Wari uzi ko kimwe kiri busiga ikindi? Ryaho wumva ufata n'akarayi umurisha, hoya ufata n'akarayi umurisha, wumve ukuntu biryoshye. Ko binigana. Nuko uriye wonyine. Dawe zana. Ndashimira cyane abantu bagiriye inama y'ibintu nakoresha, abantu bambwiye ngo ibinyampeke ngo nabyo birabyibushya, ngo ibirayi, ngo umuceri. Nyine twebwe hari igihe tuba tuzi ngo ibiryo bibyibushya ngo ni ngo byo mu mahoteli gusa, tutazi ngo ni bimwe byakubyibushya. Ariko nyine hari abantu baba babizi tu, bavuga ati noneho nguyu kubisongo n'igishyimbo ngo kugira ngo uriye inyama. Ngo comment se. Rero nanjye ndi kubikurikirana. Ibintu biraryoha. Kubiteka. Ni ukuri. Nyine nzi agaciro gake. Nacyo n'uturayi duke. Ugiye se sha? Numva? Nabonye hariyo undi mukobwa. Naseka agiye kariya kantu. Aragaruka mwihorere, iyo asanze hariyo abantu atazi ahita agaruka. Ari ku isoko. Kagarutse. Bebe, uzi kunywera ubushera mu kacuma? Uri kurya? Si ukuntu buryoha n'umuheha bamwe byo mu cyaro. Ngwino nkubwire. Babandi baba bafite ubucuma. Umva. Uzabashake. Uzashake agacuma ujye uzana urwagwa urunyweremo, uzane. Ngwino ndagukubita. N'agashera tunyweremo. Ngwino. Ndeba ukuntu nanjye amagara cyane ntabwo bari. Papa Teresa amaze iminsi arwaye n'amagiripe yamufashe. Abe ni ukubera iki? Unywa amazi y'imvura? Ariko urakamata bintu byakuka amatike. Unywa amazi y'imvura? N'abantu bose barwaye ibicurane mu mazi y'imvura ra. Cyangwa uranyagirwa? Iwe ntabwo ujya urwara. Njyewe mbirwara iyo wabinyanduje. Rwose. Ubushize ntabwo ari uheruka kubirwara. Urumva ra? Ubu rwose burankongeje. Ariko kamatimi. Ntukamanyire sha. Njye se nyirira guhaga byinshi cyane. Ariko utakizana agasenda ku ndaya. Uvuga ushaka. Rero ndibagiwe. Cyangwa akarayi. Muzanira ibindi. Ndazunguza imyenda chérie. Cyangwa ndya byinshi. Ukubiteho agashira. Bari kundeba. Tujya twasubiye mu cyaro. Ku buzima bwacu. Ubuzima bwacu namwe. Ubushera. Ariko kararyoshye koko. Kararyoshye kabisa. Karengera. Ngwino nkubwire. Ngwino. Karibu. Kubona zirimo bwinshi mwa. Zirimo. Shira we. Tatu butarimo urwagwa. Kuba warunywa wenyine se ninjye warunywa? Nawe ukanywa ukajya furi. Gusa Iyo ibintu bijyanye n'inzoga byarananiye. Ukanywa ukajya ubusa kandi gashobora gusindisha. Unywa kenshi urareba. Ntabwo buhiye, ubushera buhiye ndabunywa nkabumenya. Uri mu basinzi. Mu kanwa urabwumva. Shira we. Urakoze. Yego, namwe murakoze. Urakoze kunzanira akantu. Namwe murakoze kubunywa. Wose umudigi ni wose. Oya, ntabwo ari umudigi be, nariye bike. Nabonye ibyo cyane. Ariko uranabyibushye byo, uzi ibicece gifite. Yewe. Ariko mwana, kandi ntubaneza. Ntubaneza. Yego mana yanjye. Papa Teresa wababeshya. Yewe, niyo nabo ntabwo babireba. Urabona uku kuboko kungana na Do, nta nubwo ino kanzu doreba, do. None se hari umuntu wabonye Fana idasanzwe. wambara ikanzu ikamufata? Ikanzu ifite ukuboko kungana n'itako ry'inka kandi ewe. Aba batuburira, ntabwo ariko ngana. Barambwiye ngo nzamugurire umugozi asimbuka, sinzi niba uyu gusimbuka abizi. Ego ko. Ahubwo yatinze kuzana. Rero njya gusaza nkora siporo zo mu rugo. Izi direde zizakura ryari ngo tuzigurishe we? Aya ni Ariko amafaranga Mana yanjye. tubitse ku mutwe. Ariko nyine bisaba kuzitaho. Ngo bazitaho bateze. Kuzaza nyine umuntu akazitaho, akajya akora za retushe, Barazibagara. akajya nyine azikorera isuku, ntizigire umwanda. Ziri ku mutwe wawe se, nugira umwanda ku mutwe wawe birakureba. Urumva? Rero nyine inama zanyu twarazumvishe. Ubu tugiye kugerageza, ngiye kuzamushakira umugozi ajya ataruka rwose. Ngenda nanywa amazi arimo indimu, nibyo bintu bambwiye bizamfasha. Amazi arimo indimu Ikibazo nayo. amazi arimo indimu ndabona azajya gutera gusonza cyane, ahubwo noneho ukagira nk'inzu ihiye. Reka se. Yego. Ko nsinze we. Ko nsinze. Ariko bari ubushobozi burasindisha. Aha nta kantu gasembuye karimo ara. Ntazi njye ko nasinda. Ntabwo uri kumva umutwe w'ibintu biri kugera bisa ngo. Oya, ahubwo Ndagiye sha. Ubwo urazikumbuye. Yampaye nka data. Urazikumbuye Ah, ubwo. bushobora kuba buzuye indarane. Rero urumva Papa Teresa, urumva akandi kantu nahise nkubitiramo, ariko nzagerageza. Ndasinze. Nzagerageza. Namwe Icyo kiri kumena ibiki? Ari mu mazi, mu nkorere. We ku nkombe vuba. Rero namwe nimba muzi hari ibindi byamfasha nyine byoroshye byo mu rugo, atari bya bindi ngo njye muri gym fitness, ngo njye kwirukanka, murabizi mba mfite umwana ntabwo byankundira. Ariko Ndasinze. nimba muzi ikintu cyamfasha ndi mu rugo mwakimbwira pe, umusatsi wanjye ndi kuwusambaguza, mwakimbwira. Ubundi noneho nyine nanjye nkazabereka impinduka. Ese Ibyo mama mwambwiye. namujyanye. Ko ndimo kubikora. Gusa ndashimira cyane Mama Nesi. Mama Nesi niwe wangiriye izo nama zose, arambwira ngo njye nsimbuka umugozi, ngo njye nywa amazi arimo indimu. Izo nama zose niwe wazimpaye. Nta n'undi muntu wigeze uzimpa. Wagusimbukisha imikingo. Numva. Rero ibyo bintu ngiye kumva, ngiye kubyitaho. Ngiye kumuha ikiruhuko ajye mu cyaro. Umva ye. Amareyo nk'ibyumweru 2 araba Njye agiye nsota kureba. ya mikingo se. Bajya bakujyana mu mibande, ujye gukura ibijumba, uzamuke ubyikoreye. Gusa ikindi kintu nabonye hari kuri YouTube nyine, cyangwa kuri YouTube hari igihe hari abantu nyine baba bariho baba bakoresha abantu amasiporo nyine bari mu rugo. Abo nabo ngiye kuzaza mbakurikira nyine ndi mu nzu, ibyo bakora mbikore. Ubikorere muri iyo nzu. Hano mu nzu. Aha se wakwirwa he? Ntakwirwaye, ndaza nterura izi ntebe, nterure n'aka kameza nshyire hano. Rwose. Cyangwa se ndi munini cyane ku buryo ntakwirwa. Rero utwo ni two tuntu ngiye kuzaza nkoresha, nkareba ko bizamfasha. Ah, guys, murabona rero kujya kuri régime kuko umugore bigiye gutuma twese tuzajya turya ubusa. Ubusa si Nta iki kundi, njye mba dore natetse. Amasahane arumye, wagira ngo ntitwayaririyeho. Nta kundi nyine, ubu nagiye kujya kuri régime. Noneho ngiye Arambeshyeye. kuba karabuteni. Arambeshyeye. Nta kundi nyine. Arambeshyeye, mba ndateka. Rero turabakunda cyane. Rero mukore subscribe muri benshi. Mwabonye ko 2K zuzuye. 2000. Zaruzuye. Ubu tuzazamuka tugere kuri 3000. Tugere no ku 10. Turabashimira rero mwese. So mbere ako bizaza ayo bivuga ngo buriya tuzagera no ku 10,000. Ese iyi mpeta uba yambariye iki ko buri muntu ko hari umuntu wabyibushye impeta ikarengerwa mu mubiri we? Njyewe ntabwo irengerwa. Sa Rero nase simba nyina. Niyumva se? Niyumva se ubu yambaye uri mu rugo, uri mu biki? Oya chéri, wambaye imyambaro Kuyibika. Uzi ko mfite n'urutoki runini kukurusha? Nyine uranduta. Ayi nka data. Njyewe mfite agatoki Kubabona gato. ari imyuza gusa. Njyewe mfite Ni agatoki imitumba. gato. Ari ukuntu aba Yanze no kumvamo, karabaye karabaye. Sha Teresa ari mu mazi, baby, wamunkuriye. We jya ku nkombe, ku nkombe kiri. Ari ha nta n'ibyo. Yeah guys, sawa rero, turi Bye. kumwe. Nawe utaha. Mugire umunsi mwiza, Imana ibarinde, turabakunda cyane.